Urumva. Ono wewe bibili hano yavuze ngo mbono wa mayafita amaraso mu gikombe ari karayanyu. Kandi mu mayawe ngo yari cyaye ku mazi menshi. Uwo manaya rero niwe rero abantu niwe histoire ivuga ni shengero ryaguye. Basubira inyuma. Bava ku mana. Niwe rero bibili yita marayi. Ibintu Yesu yavuze byabari ni ibintu Yesu yavuze avuga ko bizoba mu gihe cy'ukuza k'umukwe. Muri icyo gihe rero icyo gihe na marayi kandi nawe ahari kandi afite abakobwa baba marayi nawe bameze nkawe. Nawe ari mu itorero uwo marayi. Uwo marayi nawe ni itorero cyangwa se yita itorero. Niyo mpamvu ntabwo yigeze atakaza izina ryiwe ry'ubugore. Urumva ntabwo yigeze atakaza izina ryiwe ry'ubugore kuko yakomeje kuba itorero. Ariko noneho ahinduka umugore cyangwa se ahinduka itorero rya Satani, ahinduka itorero rya Antikristo. Ni itorero risa nk'aho ari Kristo ryumvira, ni itorero ribwiriza Kristo, ariko Kristo wundi ari we Antikristo. Ari we Kristo wundi, Pawulo yavuze ngo iyo haje wundi ababwiza uwundi Kristo muramukurikira. Iryo shengero noneho ni ryo rero ryakurikiye rikoresha Bibiliya. Rikoresha Bibiliya ribwiriza Kristo muri iyo nzira, n'abakobwa noneho biwe n'abakobwa b'uwo mugore cyangwa se abandi bose bagiye bakurikira bagiye baza nyuma y'uwo mugore, ntabwo bakurikiye ukuri k'ubutumwa bwiza, ahubwo nabo bayobeye bagenda gukurikira wa Kristo wundi ari we Antikristo. Noneho rero abo bakobwa bandi bameze nka nyina kuko nabo ni ba marayi, bivuze ngo nabo basambana n'abami nkuko nyina yasambanye n'abami bo mu isi, niko nabo basambanye. Bivuze ngo bose ni ba marayi, bose baranduye, nta n'umwe arimo. Ukomeza usoma munsi rero bakwageza hano, hari ahantu havuga ngo nimumuvemo mw'abantu banje mwe kugira ngo mudahabwe igihano nk'iki. Kugira ngo mudahabwa igihano nk'iki nimusohoke mumuvemo. Iyo ni Imana yakihamagara abatoranyijwe, nk'uko twabivuze abatoranyijwe bari hagati muri wa mugore, abo wa mugore yayobeje. Noneho Imana yababwira ngo nimuve muri uwo mugore n'abakobwa be, musohokemo kuko igihe cyo guhanwa kwiwe kigiye gushika. Nimusohokemo kugira ngo mudahabwe igihano nk'iki. Urumva rero uwo mugore cyangwa se n'abo bakobwa biwe nibo shengero ryayobye risa nk'aho ari ukuri rizana amajenerasiyo rizana ibi babyita gute ibisekuruza bindi byaje inyuma yabyo. Kuva icyo gihe cya Pawulo bamaze kugwa baracyahari kugeza n'uyu munsi, iryo shengero riracyahari. Rero niryo ryagiye ribyarira abakobwa bose. Rero bagenda bagira gute? Bagenda bagwa, bagenda bose bagira gute? Basubira inyuma, bava mu kuri k'ubutumwa bwiza, basubira inyuma buke buke kugeza igihe bose noneho bose bayutse ba marayi. Hari ikintu tuzovuga niba atarakivuze, ni nk'aho tuzokivuga. Twavuze ngo hari umwaka witwa umwaka wa karindwi azoza mu gihe cya nyuma. Umwaka wa karindwi rero yari umwaka w'ishengero rya karindwi, bivuze ngo nyuma y'igihe cy'ishengero rya karindwi igihe cy'amashengero izoba kirangiye. Abantu bose bita amashengero ntabwo ari ishengero. Abantu bose bita umugeni ntabwo bose ari umugeni. Abantu bose biyitirira Kristo ntabwo bose aba Kristo. Biyitirira Kristo ariko Kristo wabo ni Kristo atandukanye na Kristo w'ukuri intumwa zabwirizaga, ubutumwa bwiza intumwa zabwirizaga. Ni Kristo wundi nk'uko Pawulo yavuze. Abo rero biyita Kristo, kandi abo rero niwe mugore wa Antikristo. Abo rero niwe maraya yaretse umugabo we akagwa akajya gusambana n'abandi bami bo mu isi, gusambana nabo, gusenga ibigwamana byabo, akurikira inzira zabo n'ubutumwa bwabo babwiriza ariwe Kristo wundi. Urumva ukiraho uwo maraya wari itorero, noneho akajya gusambana n'abami bo mu isi.
ntago byumvikana ni gute itorero rya ntago byumvikana ni kuvuga ngo ngiraje usobanura kandi ni kuvuga ngo yitwa ishengero nyine uwo kuvuga nyine ngo ngitorero ngo ryosamba na gute cyangwa se ngitorero ngo yohinduka gute ngo rikaja ikaja mu busambanye kwakoranye kugosha nyine ijambo itorero nibyo nako ndavuga biyita itorero nkuko mugabo wabo na wundi bakurikiye yita Kristo ariko ni Kristo wundi urumva rero na bantu rero biyita itorero bari itorero mbere bataragwa bakiri umwari noneho bari ku mugabo wabo ariwe Kristo Pawulo yabashingiye bakurikira uwundi mugabo ariwe yita Kristo ariko ari antikristo kuko Pawulo yabwise Kristo wundi kandi Kristo wundi bisobanura antikristo urumva ni Kristo wundi urwanya Kristo noneho abo rero nibo rero baje guhinduka nibo baje guhinduka maraya bumva n'abantu bataye umugabo wawe ukuri bataye ubutumwa bwiza bw'ukuri bakurikira ubundi butumwa busa nk'ari ubutumwa atari ubutumwa bakurikira ubwo butumwa abo rero nibo rero bayobye abo nibo bazanye inyigisho zitwa inyigisho z'ubutatu abo nibo bazanye inyigisho zo kubatiza abantu babasukaho amazi ku mutwe kwamejagira amazi gusa abo nibo bazanye inyigisho zo kuvuga ngo oya nubwo waba wafuye wowe za mahera za amafaranga runaka mu urugero nako rw'amafaranga umuntu wawe nubwo yapfuye nubwo yakoze bizabingana gute turamusengera azomara gusigiye gitoya gusa ababazwa gusa kugira ibyo byose bimukugweho agende muri paradiso abo nibo bazanye ngo ubutumwa bundi butari mu ijambo ry'imana urumva abo rero nibo maraya yicaye ku mazi menshi amazi menshi biri yivuga ni biri isobanura amazi menshi irasobanura ni masses n'abantu benshi urumva n'abantu benshi rero ayo mazi yicaye uwo maraya bivuze ngo uwo maraya ari ku isi yose yafashe isi yose yazuza inyigisho ze kandi afite abantu benshi bamukurikira nibo bantu abo bantu rero nibo biriya yita amazi abo rero bazanye ubutatu nibo bazanye inyigisho zitwa inyigisho z'ubutatu abo nibo bavuga ngo imana na yesu na mwuka wera n'abantu batatu nibo batangije izo nyigisho uko nyine bagiye bayoba niko bagiye batangije izo nyigisho zabo noneho rero ubwo butumwa bwabo bakoze cyangwa se bicaye bagatekereza bahimbye nibwo butumwa baje kubwiriza no mu bandi batari kumwe nabo noneho abandi nabo bazanye inyigisho zimeze nka za zindi za nyina wabo nabo bahinduka abamaraya kuko bafashe ubutumwa bumeze gute bumeze nk'ubwa nyina urumva ariko rero imana iravuga ngo nimuve muri bo mw'abantu banjye niba umuntu wese akibwiriza yaba umuvugabutumwa yaba bishop yaba pasiteri yaba nde niba avuga ngo hariho imana zitatu niba avuga ngo hariho imana data itandukanye n'imana umwana itandukanye n'umwuka wera ariko bose bahurira biyunga bakaba ikintu kimwe uwo muntu ni antikristo ubutumwa bwe babwiriza ni ubwa antikristo ikindi uwo muntu cyangwa igishengero ni rya maraya iryo shengero ni maraya riri mu bakobwa ba nyina abantu bambaye bazanye izo nyigisho inyigisho z'ubutatu zo kuvuga ngo hari imana zitatu abantu bazanye inyigisho zo gusuka amazi abantu abantu bazanye inyigisho zo kuvuga ngo ntabwo muhazokizwa no kwizera gusa hagomba kubaho imirimo muzaho amahera tubasengere mubabarirwe ibyaha abo nibo bantu nibo maraya wa mbere nibo antikristo nibo bibiliya yita umugore ariwe maraya abo rero nibo bahindukiye muri sitwari y'ishengero baje kwicara mu gihe umwempara umwami w'abami yitwaga Constantine niwe yaje kwiyunga n'ishengero hamaze kuva igihe cyo guhamwa gikomeye mu buryo bwo guhamwa bugaragara abantu bakicwa nk'uko intumwa zapfuye niwe yaje kuja mu ishengero yiyunga n'ishengero
yiyunze n'ishengero aja mu ishengero gisa nkaho umengo kibaye ikintu ikintu cyiza uwo rero yari antikristo ahinduye strategy ahinduye inzira yo kugwanya ishengero ava areka kugwanya ishengero avuye inyuma yaryo kujyataka anono akoresha indi nzira ariyo nzira ya nzoka yakoze yinjiramo yinjira mu ishengero kurigwanya avuye imbere muri ryo Uwole ni waje kuzanye zinyigisho zitandukanye n'ubutumwa bwiza Paulo yabwiriza. Constantine rero ni waje kuzanye zinyigisho amazi kwinjira mu ishengero. Nuno baza kwicara igihe kimwe biganye kuri izo bintu. Kuko intumwa zimaze kugenda nibwo rero yatangiye we kuza yinjiramo buke buke. Abitwaga abayobozi b'ishengero, abitwaga ba bishop, abitwaga aba inkingi z'ishengero nibo baje kwicara. Nuno bazana rero izinyigisho za avuga ngo ya Imana Yesu Kristo n'umwuka wera n'abantu batatu. Kandi bakoresha bibiri n'abantu batatu ariko gusa ba bemeranya bakaba umuntu umwe ariko n'abantu batatu personalités kandi personalité buri personalité yose igira mind yayo igira emotions zayo igira imitekerereze yayo urumva kuri teologie bigisha bakabigisha bakavuga ngo bakavuga ngo Trinity ngo ubutatu ngo ni three distinct personalities niba ziri distinct bivuze ngo ziri independent buri yose ni independent ariko zose noneho zikagira zigahurira ukintu zika agreeing zikemeranya kuba ikintu kimwe ariko ziri distinct ibintu biri distinct ni ibintu bitandukanye ibintu biri different ni ibintu bitandukanye mu handi magambo rero Trinity ubwo nasobanura Trinity bavuga ngo n'abantu batatu batandukanye biyunga bakigira umuntu umwe nizo nyigisho z'abadayimoni satani yazanye nizo nyigisho za antikristo zo gufata imana bakavuga ngo ni hari imana data hariho n'imana umwana hariho n'imana umwuka wera bakavuga ngo ni imana data n'imana umwana n'imana umwuka wera izo rero zose mana ziriyunga zikigira imana niko bazabibwiriza ariko inyigisho z'abadayimoni baricaye baforoma izo nyigisho bagenda binzamo n'ibindi ibyo gusenga Mariya nibyo binjizemo urumva izo kuririmba ngo Mariya ngo Mariya ngo tugire mu Mariya mutagatifu tugire gutya dusabire ku mana ntaho zahise muri bibiri ntaho yose igeze abivuga nta intumwa zigeze zivuga ngo Mariya zose abasengera mwebwe ntabwo mubasha kugera nyina wa Yesu tubaza kubigaruka Sasa kuvuga ngo Mariya nyina wa Yesu nta bibiri ivuga ngo Mariya nyina wa Yesu nta bibiri ivuga nyina wa Yesu nige Yesu yose bagiye bamwe ngo nyoko ngo agushaka yaba ati ntabwo uriya ntabwo ari mama uriya ntabwo ari mama ntabwo igeze amwitanye rero urumva rero ntabwo yari nyina ntabwo igeze abanye tubaza kubigarukaho aba reka tuvuge hano kwa tugeze bayica rero bazana n'izindi nyigisho nibo rero bazanye ubutatu bazanyigisho kuvuga ngo wewe za amafaranga gusa bayica bishakira inoti za amafaranga gusa twagusukaho amazi cyangwa se umuntu wawe yapfuye twaza tumusengere uza amafaranga runaka twaza tumusengere aje muri paradiso aza magiye gusa gito gusa babara gusa aho uza twamusengeye amazi muri paradiso ntabwo azodi mu kiteka yose ngo ashe mu muriro iteka ryose nyigisho zaba bazanye noneho uwo rero niwe maraya ariwe mugore yatangije izo nyigisho rero nibo bazizanye bazuzuza isi batangira gusenga ibigwamana kuko nibo basenga Mariya na Mariya basenga ntabwo ari Mariya kuko Mariya nawe yari uwizera nk'abandi yari umwizera nk'abandi nka Petero nk'abandi yabayo muri icyo gihe niho bazanye inyigisho zivuga ngo Mariya ntabwo yigeze apfa Mariya yagiye mu ijoro adapfuye Mariya ntawe wigeze babona inani yiwe umurambo we yagiye mu ijoro adapfuye bazanye izo nyigisho hari abandi baza bakavuga ngo twabonye Mariya yatugendera yatubwira bino baratubwira yatwiyeretse twamubonye Mariya urumva ntabwo bazi kandi baba bamubonye ariko babaye ntabwo ari Mariya baba babonye uwundi wabo nyine yita Mariya ni nawe rero bazanye baza kuramya bamwitirira Mariya bamuha iryo zina ariko ntabwo ari Mariya mwene data tuvukana muri Kristo
nundi Maria wabazanye ari bo badaimoni uko nabwo ntabwo ja kunamira igisho kiri aho kuvuga ngo ngukwasaya ngo Maria ge musabire ku mana ngo nyina wa Yesu ngo turakura ngo turakurame ngo musabire ngo dusabire ngo ku mana eh arandi avuga ngo avuga gutera avuga ngo ngo mwaramutse Maria ngo uje inema ngo mukama muri kumwe umva bakubaza batangira kugira gute kuramutsa Maria ngo mwaramutse urumva bakavuga ibintu nk'ibyo uwo rero niwe mugore abantu no bamaze kuzanjwa nyigisho abandi bose bazanze n'abari bari hagati muri bo batangiye kubagwanya batangira noneho kubica bagwanya abakristo b'ukuri bagwanya nyigisho zabo niyo maso rero bibiri ivuga ngo umugore yafite igikombe cy'izahabu kirimo amaraso ngo amaraso yabera niwe rero yagwanyije itorero ariko nawe akiyitika akiyita itorero yavuze baravuze ngo umuntu wese umuntu wese atumvira umuyobozi twashizeho ariwe pop ariwe bita papa umuntu atumvira umuyobozi twashizeho uwo muntu abagarayije imana aba yanze kumvira imana igihano cye rero nugira gute nugupfa urumva nugupfa urumva batangira kubica nk'aribo nk'aho abo bariko baricwa aribo banyabyaha kumbe abo nyine bari kubayisha babandi aribo bayobeyemo bayobye nibo rero malayi noneho inyigisho ze nizo nyigisho yagiye abyara abana yagiye azana abandi ba pasiteri agana azana abandi ba bishopu agana azana abandi bari munsi yiwe nk'abakobwa be umva nabo ni abakobwa nk'abakobwa be abo nyine rero nibo bagiye baruzura mu isi yose nibo buzuye mu isi yose nariko ndavuga ngo niba mu isengero ryawe babwiriza ubutatu niba mu isengero niba kuri teoloji wagiye kwigaho bakubwira ngo hari imana data n'imana umwana n'imana umwuka wera uri kubwizwa na antikristo niba mu isengero ryawe bakubwiza ngo hari imana zitatu niba bakubwiza ngo imana data itandukanye n'imana umwana n'imana umwuka wera uri mu buyobe igoshengero urimwo ni maraya kandi bibiliya ivuga ngo sohokamwo vamwo sohoka muri abo bantu niba warabatijwe mu izina rya data n'izina ry'umwana n'izina ry'umwuka wera menya ko utarabatijwe icyo cya mbere menya ko utarigeze ubatizwa mu batizo wo kuri ijambo ry'imana wabatijwe mu batizo wa antikristo wabatijwe mu izina rya antikristo ariwe kristo wundi niba rero wabatijwe uwo mubatizo w'amazina atatu atari n'amazina niba wabatijwe muri ayo mazina atatu wabatijwe na antikristo mu izina rya antikristo imana rero ivuga ngo sohoka vamwo niba mu ishengero ryawe bigize izo nyigisho vamwo sohoka aho ntabwo ari ahantu ukwiye kuba ariko iyo ukiri aho Yesu muri Matayo Matayo igice cya 28 aravuga ikuntu Yesu yari arimo kubwira ziriya arababwira ngo genda mubwirize ubutumwa wizera wese muzamubatize arababwira muzamubatize mu izina rya data ry'umwana n'iry'umwuka we urumva rero abo ngabo bakoresha bibiliya kandi niko bibiliya itubwira bibiliya itubwira tubatizwe mu izina rya data ry'umwana n'iry'umwuka wera icyo gihe rero tubatijwe muri ayo mazina atatu ni ukuvuga tuba dusoza ibyanditswe nk'uko yavuze ngo mugende mubatize abantu mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera izina rya data ry'umwana n'iry'umwuka wera urumva ntabwo yavuze amazina ntabwo yavuze izina ko urebye abo yabibwiye Yesu yabibwiye intumwa si ndiyo Yesu yabibwiye intumwa rero urebye rero muri isitwari y'intumwa cyangwa se mu gihe cy'intumwa nta n'umwe yigeze yumvira Yesu kuko nta n'umwe muntu umwe yigeze abatiza mu mazina atatu nta n'umwe yigeze abatiza mu izina rya data ngo ndakubaje mu izina rya data ngo ni iry'umwana ngo ni iry'umwuka wera ntabwo yigeze abikora nta ntumwa n'imwe yigeze gukora ikintu nk'icyo kubera iki se batabikoze kuko batawe iryo zina yakababwira kuko ntabwo yababwiye ngo mu mazina yababwiye ngo mu izina niyo mpamvu Petero yaje avuga ngo nimwihane umuntu wese muri we bahindukire hama ngo mubatizwe mu izina rya Yesu Kristo
kuko nta yindi zina twahawe mu isi no mu ijuru dukwiye gukirizwamo uretse izina rya Yesu Kristo ryonyine izina rero rya data ari naryo zina ry'umwana ari naryo zina ry'umwuka wera ni izina rya Yesu Kristo bivuze ngo Yesu Imana data data yitwa Yesu Yesu sana umukiza data yitwa Yesu umwana yitwa Yesu umwuka wera yitwa nde yitwa Yesu ningo zina data n'umwana n'umwuka wera ntabwo ari abantu batatu nkuko azabibwiza nizo yandika iso yaje kubwiriza n'umuntu umwe afite fonction zitatu n'umuntu umwe afite imirimo itatu izina ryiwe rero ni rimwe personalite yiwe ni imwe ntawe personalite zitatu ni imwe umva rero abantu icyambere twabivuze ubushize umuntu asomye data yumva data nyine data noneho yasoma umwana akaba noneho umwana yavyawe na data yasoma umwana akabona umwana yavyawe na se noneho akavuga ati rero Yesu yaravuze ni byiza yuko ngenda ngakurwa muri mwe noneho nimara kugenda nibwo nzabohereza umwuka wera ni ukuvuga ngo kugenda kwa Yesu kwari gutuma abandi babona umwuka wera urumva niba uvuga ngo umwuka wera ni Yesu ni ukuvuga ngo Yesu yari kugumana nabo nta mpamvu yuko yari kugenda ariko yarababwiye ningenda nzahita mbohereza umwuka wera azahorana nawe yababwiye ngo ariko ababwira amagambo nyine kuravuga yababwiye ngo ngo uwo mwuka ngo abisi ntabwo wamuzi mwebwe mwebwe muramuzi kuko ngo abana namwe kandi ngo azoba muri mwebwe niba umwuka wera w'umuntu batari barigeze kubona yari afite gutumwa kuko yababwiye ngo uwo mwuka wera muramuzi kuko abana namwe yari karivuga Yesu ntabwo yakavuga undi muntu anavuze ngo nzotuma utumva nyine ko nzotuma ariko uwazotuma niba ariko avuga ko ariwe impamvu yavuze ngo ntabwo ntagiye ntabwo muzo ntabwo umwuka wera azobasha kuza kuko ngo nzosenga kuri data akabohereza umwuka wera urumva kwereka Yesu atari umwuka wera atari kuza Yesu ataragenda urumva maze amagambo wumve aho Yesu yaravuze azasenga nde data namara gusenga data nibwo data noneho niyumva amasengesho amasengesho ya Yesu nibwo azohereza iki umwuka abohereza urumva ni bwa bundi ni bwa butatu ntawe wabuhungi naho rero ubutumwa bwiza nko twavuze ngo inyuguti zirica nta inyuguti zisha abantu naho because kubera yuko Yesu nyine yababwiye ngo umwuka wera muramuzi niba ataribwegeye aze yakiri mu ijuru iriya mukiriya ari kumwe na data niba Yesu yari afite kuzamukiriya mu ijuru agenda abwira data ati data rero njye ndangije umurimo ohereza umwuka wera agenda agire gute akomeze umurimo bari bamuzi hehe kuko bari bazi Yesu gusa rero babanye Filipo yababwiye ngo Yesu ababwiye ngo data muramuzi kandi mwaramubonye Filipo yababwiye ati ntabwo twamubonye ari he urumva ababwiye ngo murazi n'inzira ijayo kwa data murazi n'inzira ijayo ababwiye ati nta nzira tuzi si twamenya inzira gute tutazi niyo data ari ahita ababwiye ati njewe nzira Yesu ahita ababwiye ati ni njewe nzira Filipo yababwiye ati nuko rero numva uratubwiye neza noneho reka amagambo menshi twereke data gusa biraba bihagije twereke data biraba bihagije bivanze muri Yohani 14:15 nibwo yagiye avuga amagambo biraba bihagije iteka ahita ambwira ngo Filipo we kuva ubwo nabanye nawe imyaka itatu yose tugenda na Filipo ntabwo wari wamenya imyaka itatu twagenda ntabwo wari wamenya abavuze ngo wa data nabwo wabwiye ngo uzosenga ntabwo ari uwundi ninje n'uwo mwuka wera mubana kandi muzi ninje wabanye namwe urumva ariko rero abivuga muri ayo mabanga ababwira ngo nari ngifite byinshi byo kubabwira ariko ntabwo mwashobora kubyumva kuri none ariko umwuka wera naza nimpindura umurimo nimpindura igikorwa nkahindura izina
nagaruka muzobasha kumenya neza kandi nizo muta nizo nababwiye mutatahuye nizo nababwiye umuka naza azongera azobibibutsa urumva aba babwiye ngo ningaruka nahindu izina nahindu na form so nahindu na form na shape nico gihe nzobibuze cyo nababwiye kandi cyo genzo basha kubabwira mu buryo burambuye nima gufata iyo shusho yindi y'umwuka wera urumva rero abantu rero bazanye ubutatu wana Paul yandika abefeso ababwira ngo dufite imana imwe urumva dufite imana imwe dufite umwuka umwe n'umwami umwe dufite n'umubatizo umwe none niba dufite umwami umwe cyangwa dufite n'umwami nyine dufite umwami umwe umwami asenga nde wundi n'umwe ntabwo ari babiri n'umwe kandi ahandi atavuga ngo uwo mwami nyine dufite izo ni yudaya byanditse wera avuga ngo uwo mwami nyine dufite ari nawe mana yacu niwe yesu kristo biri muri yuda urumva Yuda umurongo wa kane Yuda ifite igice kimwe umurongo wa kane navuga ngo kuko hariho bamwe basegeye muri mwe guhishwa bagenewe kera gucigwaho iteka ni abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu urumva niwe yongeye ko ngo niwe wabwize gute wenyine urumva nta wundi data dufite nta wundi databuja dufite nta wundi mwami dufite none gute Yesu rero yavuze ati nije yo mwami kandi ngiye kwisenga hama niyohereze ngiye gusenga data ni wenje aboheze umwuka wera ari wenje urumva uko urebye igihe yavuga ariko yavuze ngo data yarantumye anda akatavuga ngo data yantumye ari kumwe nanjye anda akavuga ngo data yantumye kandi ari kumwe nanjye ni wenje ni wenje uwo data yantumye ari kumwe nanjye uwo nyine data yavuze ngo ari kumwe nanjye nimureke ngende nzoze kumusaba ni azoza kumusaba kandi yavuze ko ari kumwe nawe kandi akavuga ko ari wowe urumva naho rero inyuguti naho rero bivuga ngo inyuguti zirica naho rero maraya yavuki naho hantu satani yuririye ababwira ngo naho imana yababeshe ngo hari imana imwe yababeshe niba hari imana imwe se Yesu wundi yaje n'uwo mwuka yababwiye wundi ntumva ko ari batatu satani atangira kubesha abo nyine bitwa umwari yari umwari akoresheje ijambo nk'uko yabwiye Eva ngo imana yakubeshe imana isi zibesha niba Eva yavuze gutekereza neza imana zibesha ni muri iyo nzira satani yajemo abwira noneho wa mwari wa kabiri umwe Pawulo yabwira ati mfite ubwoba ko nta muzohinduka mwakwikurira ubundi butumwa wundi kristo mubaza wabwira wundi kristo bababwire wundi kristo babwiye indi mana ababwira ngo rero niwe yaje ababwira ngo mwebwe nimusome fata bibiliya musome nk'uko yabwiye Eva ati we tekereza ntabwo uzopfa ahubwo yakubeshe kugira ngo ntumere nkayo niyo mpamvu yakubwiye uko kugira ngo ntumere nkayo urumva ni nabwo butumwa rero maraya yaje kwakira akiri umwari naho ahinduka maraya noneho ava ku mugabo we ava ku butumwa bwiza bwa kristo akurikira uwundi kristo ari we antikristo ndashaka nyine kwasobanura iri jambo Yesu yavuze muzabatiza abantu mu izina ry'umwana rya data ry'umwana n'iry'umwuka we yego nubwo ba Petero babatije mu izina rya Yesu ariko twubaha n'icyo Yesu yavuze
Yesu yaratubwiye mugende mubabatize no kuvuga ngo mu gihe turi barimo abapasiteri bacu barimo kubatiza abantu baravuga ngo ndakubatije mu izina rya Data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera urumva ni mbese ni iri jambo basoma bakarikoresha rero ntago ikibazo ari bo ikibazo ni Bibiliya ikibazo ntabwo ari Bibiliya ahubwo uvuze ngo ikibazo ntabwo ari bo ikibazo ni Bibiliya ahubwo ariko ndabicurike ntabwo ikibazo ari Bibiliya ahubwo ikibazo ni bo kuko ese bobo barabisomye sibyo ariko twavuze ngo aba hari ababibwiwe ayo uzadusoma Yesu yari kumwe n'intumwa ahagaze umusozi wa Elayon agiye kuba kugwamo mu buryo bugaragara bw'umubiri agiye kuba kugwamo ababwira ngo mugende mu isi yose mubwize abantu ubutumwa bwiza abazizera muze mubabatize mu izina rya Data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera Petero arazi yari muri babandi babwirwaga ababwira ngo nimwihane muhindukire hama mubatizwe mu izina rya Yesu Kristo abapasiteri rero bavuga ngo tubatiza mu izina rya Data n'umwana n'umwuka wera baba bihakanye ubutumwa bw'intumwa urumva baba bakurikiye baba bazanye inyigisho zabo zitandukanye n'ubutumwa bw'intumwa kuko birivuga ngo nta yindi zina twahawe gukirizwamo uretse izina rya Yesu Kristo nta yindi zina iryo zina rero twavuze ngo Data ntabwo ari izina umwana ntabwo ari izina niyo mpamvu rero Antikristo amaze kuza azanye ubundi butumwa yaje gukuraho iryo zina iryo zina ryo dukirizwamo aza kurikuraho atazana ya matayito nyine ya matitre atari izina abakuyeho izina kandi iryo zina nyine ariryo ryo kurizwamo urumva rero ntabwo Bibiliya rifite ikibazo nta nubwo ari Yesu yari afite ikibazo kuvuga mu izina rya Data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera abantu rero bakurikiye inyigisho za nyina ariwe Antikristo nibo bayobye niyo mpamvu rero turavuga ngo niba mu ikanisa ryawe niba mu ishengero iwanyu hajya witwa mu ishengero iwanyu aho usitana ku cyumweru niba bavuga ngo Imana Data n'Imana n'Umwuka Wera n'Imana n'Umwana n'Umwana n'Umwuka Wera n'abantu batatu bakabatoza amazina atatu niba bavuga amazina atatu ntabwo urabatizwa tenyi cya mbere ntabwo urabatizwa ikindi niba mubwizwa amazina atatu mu ikanisa ryanyu warayobye vamwo Imana yavuze ngo nimuvemo mw'abantu banje nimuve muri izo nyigisho z'ubuyobe kuko igihe cyabo cyo guhanwa kirageze igihe cyabo cyo guhanwa kubwizo bavuga kirageze nimubasokemo mubavemo urumva nibwo butumwa tuko twavuga no kuri none igojwi ry'Imana ryavuze muri Bibiliya Yohana avuga ngo nimuvemo ni igojwi ko twavuga ubu nyine niba iwanyu babwiriza gutyo iryo shengero ryawe urimwo ni maraya iryo shengero ryawe urimwo ntabwo ari umugeni wa Kristo ariko urebye amakanisa yose tubona ayo tuzi yose izo nizo nyigisho bigisha kandi baba bakoresha n'umwuka baba bigishije abantu bagakizwa abantu b'abapagani bakava mu ngeso zabo bakakira Yesu Kristo bagakizwa bagahinduka kandi baba bakoresha iki bakoresha Bibiliya bakigisha izo nyigisho nyine ubutatu urumva ko hariho Imana Data n'Imana Mwana n'Imana Mwuka Wera urumva rero amakanisa yose hafi ya nka yose niko bigisha rero ni gute wavuga ngo ayo makanisa yose ni maraya ubwo rero niba ari uko ni ukuvuga ngo n'abakobwa se batiyanduje bo bazavaye ko bose tuzi twese ko tuba turi mu makanisa abo bakobwa bandi batiyanduje bazavaye abo bakobwa rero abandi batiyanduje kuko turavuga ngo nyine wavuze ngo wabwiriza Kristo kandi ngo wakoreshwa n'umwuka urumva uwo nyine Kristo wabwiriza niba ari Kristo twavuze nk'uko nyine uvuze ati ni Kristo Pawulo yavuze ngo uwo wundi aje kubabwiriza Kristo
ariko ni Kristo wundi. Uwo Kristo wabwirizwa ari mu butatu ni Kristo wundi. Ari we antikristo. Nyoma mu mashengero yo mu gino gihe cyacu nko kwa bivuga. Twavuze ngo maraya nko biri bivuga. Maraya ngo maraya yicaye ku mazi menshi. Twavuze ngo amazi menshi n'abantu. Bibiliya ivuga ngo amazi menshi irabisobanura bibiliya ivuga ngo amazi menshi n'abantu ni masses n'abantu twavuze ngo rero malaya ari ku isi yose kandi bayicaye ku mazi menshi uze ngo niwe utwara ayo mazi niwe bose bakurikira we bose bafite inyigisho ze umva rero ntago kuvuga ngo ubwinshi ntacyo buvuze kuvuga ngo n'amakanisa yose ntacyo bivuze na mashengero menshi kweli ba bigishije bintu aho twavuga ngo uwo Kristo bigisha ni Kristo wundi ari we antikristo uzole mashengero yakino gihe amashengero hafi yose nko kwa bivuga ako ntabwo ari yose onyera kwa vuga ati abari se bari he barahari ku isi kuko ntabwo amashengero yose ameje gutyo amashengero menshi abahanuzi b'ibinyoma batigeze kubaho barahari kuri none Petero yavuze ngo nkuko mugihe cya Mosiriya muko mugihe cya Isiraeli hari abantu z'ibinyoma n'abigisha b'ibinyoma ngo niko mugihe cyanyuma hazo zabigisha b'ibinyoma bigisha ubundi butumwa kaba butumwa bundi bigisha babukura muri Bibiliya bakura mu zanditswe ako nubundi butumwa ntabwo butumwa bwanditse muri Bibiliya urumva ni butumwa bundi bwabo bahingura bakoresha Bibiliya bakabuzana urumva no ureze makanisa yo mugiye cyacu aho nkiye ubona ko bino bayoje baba benshi uko baba bangana kose bayoje niyo mpamvu usanga abagore bakuri utari babwirize icyo bibiri ya canga bivuze ngo ijenge ni kiyoka akogwa ni antikristo ni antikristo akakora bibiri abantu bakiyana bibiri rabyanze umugore ko tuvuga umugore guhagara kuri rutari ngo akabwiriza mu ishengero ah niyo byanditse byanditse muri Timoteyo twasome ibyo ntabwo uzemera ntabwo ibyo ntabwo bibaho arabimenyereye cyane kandi n'abagore nuko ni Timoteyo wa mbere nje cya kabiri kumango wa cyenda kandi n'abagore nuko ndashaka ko bambara imyambaro ikwiri bakagira isoni birinda kandi batirimbisha kuba umusatsi cyangwa izahabu cyangwa imaragarita cyangwa imyenda y'igiciro cyinshi ahubwo birimbishije imirimo y'ingeso nziza nkuko bikwiriye abagore bavuga yuko bubaha Imana umugore mungu wakutu narimu. Umugore yigane ituza aganduke gose. Kuko nanga ko umugore yigisha cyangwa ngo ategeke umugabo. Ahubwo agire ituza. Kuko Adamu atariwe wabanje kuremwa nyuma hagakurikiraho. Kuko Adamu ariwe wabanje kuremwa nyuma hagakurikiraho Eva. Kandi Adamu siwe wayobejwe. Ahubwo umugore niwe wayobejwe gose ahinduka umunyabicumuro. Pawulo yavuga ngo sinshaka ko umugore abwiriza. Petero nani Timoteyo yari muri Efeso. Handi amwandika ambwira ngo ndashaka kuguma muri Efeso kugira ngo wirinde abantu bazanye izindi nyigisho. Yari umuyobozi wo muri Efeso Timoteyo. Abantu benshi bakunda kuvuga rero ngo bakavuga ngo no kubona amagambo nyine Pawulo yandikiye Timoteyo niyo yandikiye Abakorinto ababwira ngo sinshaka ko ngo biteye isoni cyane ko umugore avuga mu ishengero birateye isoni cyane ko umugore avuga mu ishengero hari umugabo wicaye karumva birateye satisfied